nuko dutangiye. Nje nitwa Irene Murindahabi, nyita Kashamakokero cyangwa se Morodekai. Yitwa Irene Murindahabi, gusa aya mazina agaherekezwa n'andi mazina nka Kashamakokero, iri rikaba ari izina yita bitewe n'amateka rura uyu mugabo yanyuzemo. Irene Murindahabi kandi yamenyekanye ku izina rya Morodekayi, iri rikaba ari izina yise agendeye kuri Morodekayi wo muri Bibiliya wari ugiye kumanikwa, gusa nyuma bikaza kurangira atambagijwe n'abari bagiye kumumanika. Ngo iyo Irene abonye ubuzima bubi yarukutse, asanga ko yakuwe nka Morodekayi. Numubona mu ruhara rwe rurabagirana, ukamubona mu bwanwa bwe bushashagirana, ukamubona mu isura y'amafaranga, uzagira ngo niko byahoze. Ariko habayeho kuvunika ku buryo buri overdose. Nta kindi twabateguriye kuri uyu munsi keretse kubasogongeza ku gacuma k'umuzingo twabazigamiye kuri Irene Murindahabi. Nk'ibisanzwe njye ndi Obedi Rugwiro, uhawe ikaze. Mbese Irene wariraga amafaranga 200 ku munsi mu myaka itabarika ni muntu ki? Ibyo kugira gutya se akavugisha abantu benshi ko agiye kugura indege bakayagara, byo byifashe bite? Nakubwiye ngo nye nitwa Obedi Rugwiro, ntidusigane. Irene Murindahabi ni umwana wavukiye mu Gatsata aho umujyi wa Kigali, mu muryango ukennye cyane. Nibo byumva neza ni mu rugo rusa umunyu. Ubwo yavukaga yavukiye mu bukene bukabije bwamugezeho ingaruka kandi zikomeye cyane, kugezana n'ubu tuvuga ko yagafashe. Mbese izo ngaruka ni izihe? Ntidusigane ahubwo tujyane intambwe ku yindi. Hari amakosa amwe n'amwe yabaye kubera ko ubwo bushobozi budahari. Muti byagenze gute rero? Nkiri umwana ngiye navukiye buriya mu bitaro byo kumuhima aha hirya rwose. Byari ibitaro rero bifite serivisi mbi cyane. Umubyeyi we umubyara, ndavuga mama we, agira cya amujyane kumukingiza ku bitaro bya Muhima ari naho yavukiye. Muri icyo gihe hari habastajeri cyangwa se abimenyereza umwuga kuri ibyo bitaro. Kubera serivisi mbi yabaga ku bitaro bya Muhima, abakene bafatwaga nabi mu buryo bukabije, bityo abimenyereza umwuga akaba aribo baha serivisi abo twakwita abakene. Ibyo babikoraga ku buryo nihagira umwana w'umukene wangirika atari bona ubushobozi bwo kujya kubakurikirana. Umustaje rwose yangiyeho pe, afata imi atera atera aho badatera, imitsi yanjye ya hano irangirika. Mama w'akana n'akana ke ariko Irene Murindahabi, ubwo bari bategereje guhabwa serivisi y'urukingo, Irene yaje gukingirwa n'abo bimenyereza umwuga aribo abastajeri, maze akaboko k'ibumoso barakangiza ku buryo bukomeye cyane. Ariko se umubyeyi we yari kuvuga iki ko icyo gihe abakene nta gaciro bahabwaga? Irene yaje gukurira muri ubwo buzima bukoresha ukuboko kumwe, na niyo mpamvu ngo na n'ubu aka kaboko atajya kwerekana, ndavuga akaboko k'ibumoso. Ibintu abantu benshi bamubazagaho ibibazo byinshi bijye bitandukanye, bati se ko tutabona akaboko kawe k'ibumoso byagenze bite? Ngibi byago akaboko k'ibumoso kahwe nabyo. Mu bwana bwa Irene Murindahabi, mu bukene bukabije no kuba akoresha akaboko kamwe, yaje gusenga Imana ayisaba kuzamuha akazi kazatuma adakoresha amaboko cyane, bityo atangira kwiga ashyizeho umwete kugira ngo ubuzima butazamucanga. Irene Murindahabi yize amashuri abanza ayo twita primaire kuri Ecole Primaire do Gatsata, nyuma ajya kwiga ku Muhima. Ubwo yageraga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza, yaje gutsinda ikizamini cya leta cy'amashuri abanza, bityo bitewe n'amanota ye yatsindiyeho
yaje kurirwa n'umushinga ukorana na leta, bityo amashuri ye ayakomereza mu cyahoze ari Joke mu mujyi. Ubwo Irene Murindahabi yageraga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye, abana baje kubazwa n'umushinga ibyo bifuza kuzaba mu minsi iri imbere. Gusa we avuga ko azaba umunyamakuru wa radio. Ubwo Irene Murindahabi yageraga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye, yaje kuyakomereza kuri Groupe Scolaire do Bosco Ikaduha mu bapadiri, yiga ishami rya Reg, magambo arambuye ni Literature, Economics and Geography cyangwa se ubuvanganzo, icungamutungo ndetse n'ubumenyi bw'isi. Yakomeje gukora cyane nk'umuntu warasabye Imana akazi kadamusaba gukoresha amaboko cyane, bityo ageze mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye aratsinda cyane ndetse bishimishije, bituma abona bourse ya leta. Irene Murindahabi kaminuza yaje kuyikomereza ibutare mu ishami ry'itangazamakuru n'itumanaho. Irene Murindahabi yaje gukora muri RBA kuri Magic FM, ubwo birumvikana yari stage, ntiyahembwaga mu myaka itatu yose yahakoze. Nyuma y'iyo myaka itatu yagiye kuri Isango Star, gusa naho atangira adahembwa mpaka umwaka ushize. Muri icyo gihe Irene Murindahabi yigaga anakora itangazamakuru gusa adahembwa, ngo yabaga ategeye kuri bya 25,000 bya Bruce. Yagombaga kwishyuramo inzu akaryamo ndetse akanaspendigamo mu tundi tuntu nkenerwa. Ku munsi yagombaga kwiririrwa amafaranga 200 ndetse akanayararira. Ibaze nawe, baramutse baguhaye amafaranga 200 ujye kugira ikintu uhahamo, mbese wahama iki ku buryo icyo kintu wakiririrwa ukanashyirarira? Umva uko Irene yiyeranjaga. Yaguragamo ikijumba cy'ijana n'amata y'ijana. Gusa ngo hari umudamu ashimira cyane wacuruzaga alimentation, wamugiraga impuhwe maze mu cyimbo cyo kumuha ikijumba akamuha umwumbati. Irene Murindahabi muri icyo gihe ngo nta bushobozi bwo gufata ikinyabiziga yari afite, ngo habe n'igare, ibi byo ngo byari nk'umugani imbere ye kugenda n'ikinyabiziga. Yaragendaga inkweto zikarenga guhengama, ahubwo zikanapfumuka, kandi ubwo birumvikana nta bushobozi bwo kugura izindi yagiraga. Maze arateseka ndetse arakubitika ku rwego rukabije. Nyuma y'umwaka Irene Murindahabi akora kuri Isango Star gusa adahembwa, yaje guhindurwa umunyamakuru wayo ku buryo buri official, maze atangira guhembwa. Nubwo yari make gusa yaratangiye kwivura imvune muri utwo duke yabonaga. Bidatinze yamana isubiriza mu kwiheba, Irene yaje kugira atya abona akazi ku Sport TV, atangira kwinjiza gatubutse ndetse aho bakira izina ku buryo budasanzwe. Ku Sport TV niho yanahuriye n'abanyempano bagiye batandukanye barimo Niyo Bosco ku ikubitiro. Icyo gihe kandi yakoreraga YouTube channel yitwa The Choice Live ibangikanye ni Sport TV. Nyuma yuko Irene Murindahabi yarahuye na Niyo Bosco, baje kuganira maze yumva Niyo Bosco ni umuhanga cyane, afite impano zitandukanye zirimo kuririmba no kwandika indirimbo. Maze yumvise n'uburyo Niyo Bosco ashaka ko impano ye ikura, yese agira atya ashinga MI Empire, maze ava ku Isibo TV, maze atangira gushyira imbaraga ku rubuga rwe rwiyemeje gufasha abahanzi no gukomeza gushaka abanyempano ariko MI Empire. Irene Murindahabi muri rwa rugendo yari yiyemeje rwo gufasha abanyempano kugaragaza impano zabo, yaje guhura n'abakobwa babiri aribo Vestine na Dorcas, bafite impano itangaje mu kuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana abifashijwemo n'uwitwa Maombi.
wabahuje agahuza aba bakobwa n'uwitwa Irene. Bityo Irene ababonamo impano itangaje cyane ubwo bakoranaga ikiganiro cya mbere baririmba indirimbo ya Niyo Bosco, umwe w'impumyi. Irene yari yiyemeje gufasha ndetse no kugira inama. Niyo Bosco yaje kubyishimira cyane maze abahimbira indirimbo yitwa Papa. Aba bakobwa abari nayo batangiriraho mu gukora umuziki. Bityo isoko ryo kwandikira indirimbo aba bakobwa Niyo Bosco yaje kuritsindira, abandikira iyitwa Nahawe Ijambo, Umutaka, Ibuye ndetse n'izindi zitandukanye nyinshi z'aba bakobwa. Nibyatinze amashyari mu banyamakuru yatangiye kuza, bityo bakora ubugambanyi kugira ngo bireherezeho aba bakobwa bari bafite impano itangaje aribo Vestine na Dorcas. Umunyamakuru umwe nyuma yo kubona ko aba bakobwa yasaba byaza umusaruro yagiye iwabo mu rugo kwa Vestine na Dorcas gushwanisha familia ya Vestine na Dorcas na Irene. Kubw'amanyanga yakoreshejwe n'uwo munyamakuru yakomvetse familia ya Vestine na Dorcas, bituma habaho kutumvikana hagati ya familia ya Vestine na Dorcas na Irene Murindahabi. Bidatinze haje gukwirakwira amakuru yuko Irene yasheshe amasezerano hagati ye na Vestine na Dorcas, gusa nyuma biza kugaragara ko ari akagambane. Irene arongera asubirana na Vestine na Dorcas maze mama wabo bakobwa ndavuga Vestine na Dorcas aza gusaba imbabazi avuga ko yashyutswe, bityo habaho amasezerano navuguruye barongera barakorana nta mahwa. Mu minsi yatambutse kandi Niyo Bosco umwe M Irene yamanajingaga baje gutandukana, gusa batandukana nta rwaserejemo. Irene Murindahabi umunyadukoryo mu minsi ishize yaje kugira atya maze apostinga ku mbuga nkoranyambaga Kajugujugu bivugwa ko ariyo agiye kugura ndetse ko arayigeza I Kigali nyuma y'umunsi umwe. Abantu batangiye kuyagara, bamwe bati ni ukwiyemera, abandi birabashimisha. Maze umunsi wo kwerekana iyo Kajugujugu agaragara ari mu studio maze avuga ko iyo studio ariyo Kajugujugu yavugaga. Iyo studio yaje kuyita MI Chopper. Iyo studio yayishinze kugira ngo ajye atugezaho amakuru menshi agiye atandukanye yiganjemo imyidagaduro. Makumyabiri na gatatu Gashyantare umwaka w'2024 nibwo inkuru y'incamugongo yaje kutugeraho ko Irene yabuze umubyeyi umubyara ndavuga mama we wari umaze iminsi arwaye. Reka dukomeze kwihanganisha abasigaye by'umwihariko Irene Murindahabi. Turagushimiye cyane wabanye natwe. Nk'ibisanzwe njye ari Obed Rugwiro, iyi ni Rugwiro Empire. Wowe wakanze subscribe, uwanditse komenti, uwakanze like. Imana ikomeze kubana nawe, mugire ibihe byiza, turabakunda.